turabasuhuje kandi tubaye ikaze ku mwanya wahariwe iteganya gihe mugiye kugezwaho na Alphonsine Musanganire. Kuri uyu munsi tugiye kubereka iminsi icumi uko yari yitwaye ku bijyanye n'ikirere, ndetse tunabaha iteganya gihe ryo mu yindi minsi icumi iza. Twagushije imvura nyinshi nk'uko tugiye kubireba ku ishusho igaragaza imvura yaguye kuva ku itariki ya 11 kugeza ku itariki ya 20, bikaba bigaragarira ku ibara ry'ubururu na ibara ry'umutuku rikaba rigaragaza imvura isanzwe igwa muri aya matariki. Muri rusange rero twagushije imvura nyinshi cyane cyane mu majyaruguru y'intara y'Iburasirazuba ndetse no mu ntara y'Amajyaruguru kimwe no mu majyaruguru y'intara y'Iburengerazuba. Imvura rero ikaba yaratewe nuko imiyaga ituruka mu nyanja y'Abahinde yahinduye icyerekezo igana mu karere u Rwanda ruherereyemo, kandi ubusanzwe yagombaga kuba igana mu bice byo muri Aziya. Ibi rero hari n'ingaruka byagiye bigira ku bijyanye n'ubuhehere bw'ubutaka, kubera yuko kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya 10 nabwo twagwishaga imvura. Tukaba rero mu majyaruguru y'igihugu mu ntara y'Iburengerazuba no mu majyepfo ariho muri ayo matariki yiganje n'ubuhehere bwaho bw'ubutaka bukaba bwari bwiza ugereranyije no mu ntara y'Iburasirazuba ndetse no mu gihugu hagati. Naho kuva ku itariki ya 11 kugeza ku itariki ya 20, ubuhehere bw'ubutaka nubwo bwari bwatangiye kugenda bugabanuka, ariko mu majyaruguru y'intara y'Iburasirazuba mu ntara y'Amajyaruguru ndetse no mu majyaruguru y'intara y'Iburengerazuba ho byari hakiri ubuhehere bw'ubutaka buringaniye bitewe n'uko muri iyo minsi naho habonye imvura kurusha mu ntara y'Iburasirazuba mu majyepfo yaho ndetse no mu bindi bice by'igihugu. Kuva rero ku itariki ya 21 kugeza ku itariki ya 27, nta mvura duteganya mu Rwanda uretse yuko mu karere k'Ibirunga hateganijwemo imvura nkeya. Imvura kandi ikaba nanone iteganijwe kuva ku itariki ya 28 hagati y'itariki ya 28 za Nyakanga n'itariki enye za Kanama, cyane cyane ahegereye ikiyaga cya Kivu, Ibirunga ndetse n'ahegereye ishyamba rya Nyungwe. Ahandi hasigaye nta mvura ihateganijwe. Ku munsi w'ejo rero twagira ngo tubabwire yuko nta mvura iteganijwe kuva ku masaha ya mu gitondo kugeza ku masaha yo ku gicamunsi. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe kuzagaragara mu majyaruguru y'intara y'Iburasirazuba ku masaha yo ku gicamunsi, naho mu gitondo mu ntara y'Amajyaruguru muri Musanze akaba hateganijwe kuzakonja. Murakoze, tubifurije kugira ijoro ryiza.